I tell a nigga don't dick ride, don't blink. We get it. Hey, wey, toto mtoso, tujyane nkugurira inkoko. Noneho iki cyangwa kiya Mungu hagaca Yesu we. Noneho rero ndabona imbere ni waneza, ariko ntago nkuheruka, turebe nyuma. Reba Emma ko ntako nshaka, kiriya gihugu nicyo ndaturamo. Abasa abandi ubu abona ari bo kabisa. Mbese ari uyu munsi wifunze ego ko ipantaro reka sinakubwira. Ibyamamare by'ikigali irimo kabisa. Afatiwe i Kigali mu masaha akuze. Salama shishube, twabuze. Ntabwo ari cyane. Si umunsi umaze iminsi ubaye? Si iminsi mba mu rugo. Nuko? Mbona ubwese ariko. Ntabwo ari cyane. Mushiri kabari kantu tujyana. I tell a nigga don't dick ride, don't blink. We get it. Hey, wey, toto mtoso, tujyane nkugurira inkoko, tutahane nkwereke isoko. Wey, baby, manuka mpaka ukore ku mano, garuka, karaga impaka ubone ubukaro. Ikibuno cyawe Ikese kanyo. Umva kibuno cyanyu. Ni igitekerezo oje twagikora dushobora kubona ubuce. Kazana umuntu bw'ubusutwa hano ngahita nkumena. Mva amabere yanjye nandagaska hano ngenza nzana ibintu by'ubufumu. Musugabanye gutukana. Wose kira n'ikivugo wambwiraga. Rero tumanuke rero aho tugiye umbwira n'ibyo bitekerezo. Ariko undi munsi ushobora kuzabikora nkahita nk'umutwe. Reba kadagenda ki wallahi ku cyangwa cyanjye ukambwira gutyo. Umva kanyo kumva nkubwira igitekerezo nkungutse. Uratwirutse wamfata. Ubwo so urabona wansiga. Umvira wasekonye ndagazwe. Twiruke turabara gatatu dutangire. Imunsi ganda ahita nemera ko urarya amabyi nyine ndi bunye icyumweru cyose. Iyo niyo ntego ushyizeho se. Turayikorera nyine urayirya. Nta n'urusini rwo mu bindi se. Rweke se ukorera ngaho. Nta riri tuvange ji. Musa tugiye kubara gatatu. Okay, nta riri nigenda tangira tukagenda. 1 2 3. Oh man, sinzi umva hano ndakubaye. Nuki se wakenda. Umva se bro, nungutse igitekerezo. Ubu ruruntu ruri aha ngaha ntabwo ruri aha ngaha n'ubusa. Umutipe arukoresheje ashobora kuba ari imbere aha ngaha. Igitekerezo karabutaka nubwo umaze iminsi wigira imbwa. Njyewe se? Wambwaho. Umusoro wakabije kuruka imbwa gusa nyine reka meze. Wowe ibyo ni ibyivugo uri kumbwira, okay dukomeze. Nyine wowe ni abafande. Ikibuno cyawe ukaba afande? Kanyuko se wowe ushaka kuba afande wawe. Ubwo se njye nk'abandi. Wowe se uriwe? Nana bagenerali mahano ukagenerera ibintu mahano by'ibisi. Wambere afande ariko nari ibi. Tugende twambare nyine ibintu bikugira afande. Dukomeze hano imbere ubu ndabyizeye baba. Amagambo menshi ndose ubwo uzajya ubona umbarira ari gute kibo. Kanya ko nzapfa kugerageza ukonza ariko urembwa man. Ndagaraza so uribana numva nanjye gutya ngafande. Yego nubwo ndaza kubikora. General unini. Tujye kwambara nyine tuze. General ngiyewe tu. Kanya ko general. Sawa kibo. Harya uri Colonel Petit. Aya niwo namugize kanyo. Mu bwato rose ubwo washobora gutera isari. Ntacyo ndabigwa nyine wowe uri igifani. No urabishobora. Ndabibaye. Warongeye kuvara ku general. Ariko wakintu. Ko nubwo uri fani nyine uri imbwa to. Umva se. Nubwo gutereta bivuna no kwigera nyine ibintu by'ibandi nyine. Kibuno cyegabanya amagambo tujye mu kazi tabura nawe mu bindi. Tugenda nyine. Aba ubwo itonde barasa bamwe babandi bagenda babinyanyagiza. Abona ari nabyo. Ako se twabibwirwa n'iki? Noneho umuntu se nta kizibiti. Kizibiti se waruntu ugira ngo kasika bikemura. Icyo kintu wagifashe. Iki kintu se ushaka kunyita umusambanyi nanjye? Oya. Ndi nawe ariko nyine ntacyo, reka dukora akazi. Siyobeye ko twagiye mu kazi k'ubumaneko nubwo turi imbobo. Okay, ngaha ntacyo, bikore nyine. Okay, noneho Neza. tuza ngende dukore nk'umuntu w'umugabo, ndahita ngaruka nyine. Bikemura unyereke ko nyine muri fande, bikemura unyereke kuri fande. Sawa sawa. Gira vuba. Fasha inkoni we gusa. Musa iwa nako ubuginga, noneho wegerayo ubikore nk'umuntu w'umugabo, noneho ngewe nikikuvangavanga kikwima ay'umusururu mahano y'ituntu ry'urukoro ngenze mbikore nka Jene. Bindekere mbukemere nk'umuntu w'umugabo. N'uyu nguyu niwe mbana n'ibiraya hano. Mbona byahuye n'iki n'iki, ubu nturangije kubikoresha amazi nkari iki n'iki kikiriho. Mwese bite bana? Umva bro. Se nawe wa mwanda wese umbaze. Inde mwanda hano kubona ari ikimoteri? Urumva maze kuzuza ubwonko ngo ngiye kuguta mu mwanda. Se bro, urakinisha ribu? Ase uziko icyo kibazo baza ari nko kubaza padiri. Okay, ndabona uri kugigira akamamagare fande n'ibyo. Nareba Imana ngewe ntago njya nkangwa n'imirimo. Tonde. Nkabivuga. Fande kibuno cyawe. Banguka hano nyine uze haraba rya kekeri riri kugigira nyine uze mwivuganire. Banguka. Nkabivuga. Ndagara za sindi koze ukonze hari ibyo tigeze twiga sugiye ko ubu si ubuteka mutwe turimo. Reka rero turye uwo murimbo turebe ko tutaha. Nyine mwataka umukuremo nayo inyama twigendere. Kibuno cya so nizenzereza mamagariye hano. Izi ngizi ndagara zaso. Izi ngizi? Ngo ni ikihe kibazo? Nyine urabona byari byahuye n'iki n'iki. N'iki kiboro hano banabikoze. Kandi urabizi nyine twe dushinzwe gufata abana, dushinzwe gufata ibintu bihohotera abana. Mbazungemo imbindi mwigendere. Aya ni amafaranga twafata. Akira. Uratanga ruswa imbere ya fana. Fata amafaranga tuyarye n'ubundi nayandi niyo turi gukora kurusha, kandi ubizi ko turi kwigira abatekamitwe. Fata amafaranga kibona cyawe. Narebe iyi mfura ya Beneri yizane nyikenyerero twimanukire. Mugente mane mundeke n'isonga. Ase bro. Yishira umutote ahazamukira huma. Ewa ne byatarire mu kazi kose. Ariko bazagufunga. Nabirenze. Noneho iki cyangwa kiya Mungu hagaca Yesu we. Dore cyane twagiye Juma mana we, uko nazanye igipantaro cyiza gusa icyahana ni cyiza kankuremo. Cyakoze kize uyu munsi mu byiza utangiye kuboneka twakoraga ubuyedi. Harimo ahubwo dukomeze wabona n'imbere hari ibindi muri aka harimo n'ibiraya byinshi tugenda wabona harimo n'ibindi. Nari tugiye komeze umwuga. Noneho rero ndabona imbere ni waneza, ariko ntago nkuheruka turebe nyuma. Reba Emma ko ntako nshaka kiriya gihugu nicyo ndaturamo, sibyo? Aho ni wowe. Ni waneza pe. Meze neza kabisa noneho uyu munsi wifunze ego ko ipantaro reka sinakubwira. Nagurya kanekeza. Oya nditurira muri cya gihugu. Mbana n'ibiraya hano. Abasa abandi ubu abona ari bo kabisa. Okay, noneho uzamwereke noneho bana fatanye banze cyayishyizemo ndakitana ise muri katire jomba miyongo. Jya ruguru banze ndebe. Tuzanye icumire musha. Come here. Sha musa noneho twaje n'urugamba pe. Genda bwatsi. Ewa cyakoze. Musa. Ndeba n'igikoresho cyanjye koko batumye kigwa hasi, ubusa ndakoresha iki koko? Ah bebe, ndebera nk'ibintu baba badukoreye utaranasoza kwera. Reba nuko n'ubushyuhe. Bihangane kadufunge tugende turabikorera mu none siko tutakorera aho ngaho. Nakundi none ubizi gukorera aho ngaho. Kakaje kemerwa se nyine sha. Ntabwo baba bazi ukuntu umuntu biba byamugoye. Kaje karemerwa tugende. Kandi ugutahiye aho snitches bitches fatiraho uploading. Gashomeri ko numva kameze nabira, reka nze ndebe kuno nashaka pesa, amafaranga yarabuze kabisa. Ndemera negira umurwayi ubumuga ariko ndi buyabone byanga bikunda sinyabura. Amamyera abasa. Ewa, ubu ngubu nyine mba mvuye gusenga nk'umukire tu. Moto yanjye impa akazi kose, nakorera inote reka nigendere nyine. Ndi kubona hari umuntu uje, reka ntangire akazi. Ndimo ndasaba. Mumyera abasaba. Abantu nk'aba ngaba se baracyariho koko mana yanjye? Harya mvuye gusenga ariko reka nkwifashirize pe. Ariko nubwo nk'aba ngaba bigira gutya tugomba kubafasha nyine, ntabwo ari twebwe, ntabwo ari bo baba barigeze gutya. Akira icyatanu wigere kwirira. Maze iminsi naza mu mujyi hano hirya aha ngaha. Igitipa ariko ko cyakomeje kunkurikirana kanyikora akantu. Ibi ni ibikirana narabunujwe narabuze ayifare ariko ndagasoje yanjye amafaranga kuyakorera biravuna.